Yewe wende ubutabera buramana ako nako samfite. Iyi mpanuka yabaye ku gica munsi cyo kuri iki cyumweru dusoje tariki 14 z'ukwa mbere 2024 mu murenge wa Muhima mu muhanda uva mu mujyi wa Kigali werekeza mu gasantere ka Nyabugogo. Ababonye iby'iyi mpanuka ubwo twahageraga bashimangiye ko yatewe n'abasore babiri bari barimo kurwana ngo biturutse ku isindwe, umwe akiruka ahunga mugenzi we niko guhubirana na moto yamanukaga iva mu mujyi wa Kigali nayo yerekeza Nyabugogo, iramusekura nawe ayikubita muri kaburimbo arakomereka mu buryo bukomeye. Impamvu mufashe ni uko reba kenshi ibibazo kandi uyu mumotari akaba yivuga ati njye nari mpagaze ndi kubakiza uyu nguyu. Uyu atangiye amutunga urutoki, none amutunze urutoki ndaramo sinzi ibyo bavuga ko uri hakurya muri metero zingahe, ntabwo wabumva ibyo bavuga ahubwo abantu bari bahari nibo bashaka kuba bumvaga ibyo bavuga, ariko uteje impanuka n'uyu musore kuko uri yahise amuhunga undi nate ashaka kumutera intambwe ngo amukurikire uriya musore. Twumva ikintu kubisa twista tuvuga ati wa muhunga atumye bakoraga isi amahirwe ni make, none se urabona adacitse ukuguru urabona ukuguru utacitsemo, ariko byanga bikunda uyu muhungu ibyo bapfuye avugisha ukuri ni utumye bagongura mu uriya musore niba byari mugenzi we simbizi uriya weri yasinze n'ubundi bari mu kabare bagurishe mwetu ubundi uriya bari basinze bose aho mu gusinda umwe yibyo undi umwe mwibye we avuga ati se ugende ibyanjye bijyanye tima yanjye rero nimba tune yanywereye aya mwima ubundi batutupinga ibirukangana watitse maguru we yambutse aterebye biruguru arebye inyo ibimukurikiye inyuma ahite yambuka agenda nje nabirebaga ndi kunywe santsari dore bamanutse hari abari kurwana uyu ngu ari gufata uyu ngu baterana ingumi uyu ngu yamubwiye ati wande kuki barambuka bagira haruguru barwana barongera baramanuka yari kumuhunga uyu ngu rero yahise yambuka aramwiye kuki acyambuka ahita ahura na moto iri kumanuka ihita imukubita. Uyu nguru rero ari kubeshya we vugisha kuri mwana ko yimanuka niwe uyiteye uyu ko bigenda kose baracyari bazima ariko si wamenya tu nahanyagasana ariko uyu nguru niwe uteye impanuka kuko yamwirukankanaga bose kuko uyu nguru yamuhungaga rega uyu yari ari kumuhunga uyu nguru akomeza kumufata. Mu gihe abaturage bavuga ko kurwana cyangwa se gukimbirana kwabo babiri ngo kwari guturutse ku isindwe, Kabahigatsieri nawe wemeraga ko yari arimo kurwana n'uyu wagonzwe avuga ko ngo bari barimo gupfa inkweto yari yamuhaye ngo amugurishirize undi nawe ngo agashaka kwibera umurirayo. Njye nari ndi hano uriya muntu nawe mpaye inkweto ngo ayigurishe we uyu nguyu noneho arambwira ngo amafaranga ngo nayafite nambwira ati tugende unyereke inkweto hano wayisize njyewe musanga hano musanze hano aho kugira nyerekane inkweto iriwe ahita yambuka yambutse moto ibigize gute biramugunze njye nsigara hano n'abamotari barimo kubireba. Aha haje kwiyambazwa imbangukira gutabara kugira ngo iyi nkomere ibe yabasha kwitabwaho n'abaganga mu gihe uyu musore Kabahigatsieri ufatwa nk'intandaro mu guteza iyi mpanuka ndetse na moto ikaba yangiritse bikomeye yari yamaze kwambikwa amapingu na polisi, dore ko mu busanzwe no gusinda mu ruhame ari icyaha gihanwa n'amategeko. Ibi bibaye mu gihe akiri mu bukangurambaga bwa tumweresi bisobanuye ko abantu bagomba kunywa nye nubwo usanga ari nk'umugani kuko abakomeje gusinda mu ruhame ariko bagenda barushaho kwiyongera. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi Shendra Pogwe suwe birarangiye hano araparitse amamodoka nyine we yanga gukomeza kubitaho ahita agira utayifatisha ara kubera zahise bagasanga kuteruje kugira atagwa nk'imodoka zawe. Nahagana ku isesaba zo kuri uyu wa mbere mu murenge wa Muhima hafi y'amasanganiro y'imihanda yahazwi nka Yamaha aho moto ikoresha amashanyarazi yavaga mu mujyi imanuka. Abari aho impanuka yabereye bavuga ko iyo moto yaje yiruka amasigamana aho yahise igonga itara ryo ku muhanda nk'uko babivuga. Yacitse feri umumotari yanga gukomeza epfo kuko hari muri feruje imodoka zihagaze arangije ahita yiyobora hariya ku itara ntihakubise bahita bagwa hasi nta muntu bagonganye yari yacitse feri nta muntu agonze nta wari umusubitsaho yari ahetse uriya wa kabiri yari amuhetse kuri iriya moto umugenzi yari atwaye. Shendra Pogwe suwe birarangiye
hano araparitse amamodoka nyine we yanga gukomeza kubitaho ahita agira utayifatisha ara kubera zahise bagasanga kuteruje kugira ngo atagwa nk'imodoka zihagaze. Aba batwara abagenzi kuri moto bakomeza bahamya iby'iyi mpanuka. Twese dusanze baryamye hariya nyine ikigaragara cyo ni feri zanze gukora. Feri zitaziba amaso. Aha ngaha muri utu tuntu kuko feri yaho ni amavuta. Hari n'indi yakuye hariya shyurungi neza neza. Ku ruhande rw'urwego rwa polisi rushinzwe umutekano mu muhanda Traffic Police, Superintendent Emmanuel Kayigi umuvugizi w'uru rwego hamya makuru y'iyi mpanuka akanemeza ko yaguyemo abantu babiri. Kiba kigaragara nuko baba bagendera ku muvuduko kuko ntabwo ukurikije uko ahantu hateye ntabwo ari ukubura ntuzi ari ukubura feri ariko yarenze umuhanda nta krosi irimo aragenda kubita bordire aba arapfuye nyine n'uwo yari ahetse. Ikigaragara nuko yari afite umuvuduko kandi ikindi dukunda gukangurira abamotari kuba batwara moto batananiwe rimwe na rimwe batanyoye n'ibisindisha cyangwa bataraye amajoro nabyo rimwe na rimwe hari igihe usanga bigiye ariko ikigaragara ni uko yari ari ku muvuduko. Iyo utwaye ikinyabiziga ugomba kwibuka ko mu muhanda hari abandi musangiye umuhanda ukirinda gukoramo amakosa harimo uwo muvuduko harimo gutwara bananiwe harimo gutwara banyoye ibisindisha n'andi makosa ku buryo utabangamira abo muhuriye mu muhanda. Yakomeje yihanganisha imiryango yaburiye abayo muri iyi mpanuka aboneraho guhimanuro abayobozi b'ibinyabiziga ko baba bagomba kubanza kumenya neza ubuzima bw'ikinyabiziga batwaye naho abagenzi bo basabwa kwibutsa aba batwaye mu gihe babona babatwaye mu buryo buteye amakenga kubibutsa kwigengesera. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Muhanda huye Nyamagabe uratengushe none. Ni nyuma y'imvura nyinshi imaze iminsi igwa mu bice bitandukanye ndetse n'uyu munsi ikaba yirigwa ikiriza umunsi. Ibi nibyo byatumye umuhanda huye Nyamagabe ugeze mu murenge wa Kigoma. Uyu muhanda waje kwibasirwa n'inkangu mu masaha y'igicamunsi kugeza ubwo imodoka zavaga Huye zerekeza Nyamagabe ndetse n'izavaga Nyamagabe zerekeza Huye urugendo rwacumbitse ubwo. Ibi nibyo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigoma mu ijwi rye asa naho yirinze kugira icyo atangaza kubijyanye n'iyi nkangu. Ubiki abantu bari kwerekezayo bari uko bimeze nje kutubaza amakuru nyuma. Tuvugana na Sebutege Ange umuyobozi w'aka karere ka Huye wo mu majyepfo y'u Rwanda nawe yirinze kugira byinshi atangaza kubijyanye n'iyi nkangu gusa ashimangira ko yabaye na muturage wa Huye n'ikibazo. Hari igice cy'umuhanda cyangiritse saa 11:20 Salema arakore gusesengurwa n'ibindi ubwo twaza kubivugana nyuma. Amakuru y'icika ry'uyu muhanda yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ACP Boniface Rutikanga aho yanagiriye inama bakoresha uyu muhanda indi mihanda iraza kwifashishwa naho abava Huye berekeza Nyamagabe cyangwa abava Nyamagabe berekeza Huye abagira inama yo kuba bihanganye mu gihe hagishaka ubundi buryo baraza kwifashisha kugira ngo babone uko bataka. Umuhanda wacitse kandi ugiye imvura ikigwa bishobora no gucika kurusha rero mu buryo bw'agateganyo umuhanda wawe ufunzwe kuba ukoresha abagana rero mu bice by'uburengerazuba ubwo barakoresha umuhanda wa Muhanga Karongi ariko kubagarukira Nyamagabe birumvikana ko
bibasaba kurindira kugeza igihe habonekeye ubundi buryo bwo habonekeye uburyo bwo kuba umuhanda watunganywa bakakomeza n'urugendo rwabo. Biraza gutwara nk'igihe kingana iki kugira ngo aba bayerekeza Nyamagabe cyangwa bavuye Nyamagabe bari burare Huye babashe kuba bageraho bataha cyangwa barara baracumbikirwa aho kugira no hakuna? Ibyigihe bitwara ni ibibazo bisaba ubundi buhanga wenda agiye akakanya ntabasha gusobanura, kuko ubwo inzego dukorana zishinzwe ibikorwa remezo ngo zibirimo nabo baraho barakurikirana ngo barebe icyakorwa. Rero njyewe ntabwo ndi mu mwanya mwiza wo kuba nakubwira ngo biratwara umwanya uyu n'uyu, gusa baragerageza kwihutisha kuko birumvikana ko abantu bakeneye kugenda bagakomeza n'ingendo zabo. Inkangu nk'izi ntagarwa bwa mbere zibasiye uyu muhanda wa Huye Nyamagabe, kuko inkangu nk'izi zaherukaga kuba ku itariki 10 z'ukwa gatandatu 2021 aho uyu muhanda wari wacikiye ahitwa ku nkungu. Iki gihe polisi yari yagiriye inama abakoresha uyu muhanda yuko bakoresha umuhanda Kigali Karongi Nyamasheke Rusizi, ikanabasaba kwihangana mu gihe imirimo y'isanwa ry'uyu muhanda yari ikirimo gukorwa. Abaturage bagashimangira ko kuba ucika muri ubu buryo ahanini waba warakorewe inyigo nabi cyangwa se abawukoze bakaba barabusondetse. Ibyo basaba ko uyu muhanda wasubirwamo wose. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.